FPN niyo yakabaye ipfa bwa mbere kuko niyo yica umunywanyi wayo, niyo yica abayigiriye neza, niyo yica abayihaye amafaranga, niyo yica abantu bose bayifashije. Ubwo rero FPN niyo yakabaye ipfa mbere ahubwo, niyo yakabaye icibwa igihango. Rero abanyarwanda musezerere FPR mwemye ku mugaragaro, muvuge muti zingakarago FPR, zingakarago usubire muri rubanda, ntabwo mvuga ngo usubire iwe wavuye, mudahita mundega ngo ngo nzanyivangura ngo musubire, uzasubira i Bugande kuko niho mwavuye. Oya, zingakarago usubire muri rubanda, wicare urebe uko igihugu kiyoborwa, urebe ukuntu teori igihugu, kuko ibyo urimo gukora igihugu wari usanga gifite ubuyobozi. Ubu rero abanyarwanda barakurambiwe, zinga ibyawe kugira ngo ugende. Iyi nkotanyi yanditse akari Mururi rwose iyo ntaza kwibona ku rubuga rwa Nobre Marara ntabwo nari kuyiha agaciro, nari kugira ngo Sam Kayitate ni umuntu nk'abo tumenyereye kuri interinete utamenya ari nde, ariko ubwiri kwa Nobre Marara ubwo wenda we yazadusobanurira neza, cyangwa se biranasobanutse ubundi se turamusobanuza iki ko byumvikana. Iyi nkotanyi yanditse akari Mururi, ubuzima twakuriyemo bw'ubuhunzi muri Uganda twigishijwe ko umuhutu ari umuntu mubi, inyamaswa, kandi ko batagira ubwenge. Arakomeza, niyo mpamvu intego yacu FPR inkotanyi yari ukubarwanya tukabakura ku butegetsi ku kiguzi icyo ari cyo cyose, tutitaye ku batutsi bari mu gihugu, kandi buhoro buhoro bakazibagirana. Iyo nkuru mwese mwayirebera ngira ngo yakwirakwiriye. Arakomeza, abatutsi bari mu gihugu twari tubizi ko nabo ari nk'abahutu, barabanaga, bahanaga inka, barashyingiranaga, bafatanyaga gusingiza Habyarimana, ku buryo gupfa kwabo ntacyo byari bitubwiye, ariko twahishaga ko tubafitiye urwango. Mwibuke ko iyi nkuru iri kwa Nobre Marara ku rubuga rwe rwose, ntacyo yayivuzeho yayishyizeho nk'aho yemera cyangwa se ari we wayanditse. Bo bibeshyaga ko tubakunda, cyangwa abatutsi bari mu Rwanda bo bibeshyaga ko tubakunda kandi aribo tuje gutabara. Ukuri ni uko aribo bari turufu nziza yo kugira ngo tuzagere ku butegetsi. Tumaze gutangira urugamba, twagombaga guteranya abahutu n'abatutsi kugira ngo icyo turwanira cyumvikane neza. Twagombaga nanone kwica abahutu bishoboka no kwica abatutsi bikitirirwa leta ya Byarimana. Icyo barabikoze koko, twabigezeho. Abahutu bica abatutsi, uwo musaraba ubajyaho, biduha uburyo bwo kubica buhoro buhoro, nta muntu n'umwe wabavugira cyangwa ngwango abagirira impuhwe. Ibyo nabyo wenda turaza kugira icyo tubivugaho. Tumaze gufata ubutegetsi, abahutu twarabishe, ariko iyo ye niyo yongeyeho da ngo tumaze gufata ubutegetsi, abahutu twarabishe, turabica, turongera turabica, turaniyongeza, kandi tuzakomeza. Akabigasekwa kakeza no kuri Imana. Igihumbi 1994 intambara ikirangira, twaheraga ku bari bafite ubwenge, abize, abacuruzi n'abandi. Rimwe twabasangaga mu ngo uwo tujyanye ibye byabaga birangiye, tutitaye ko yagize uruhare muri Jenoside cyangwa ntarwo yagize. Iyo umuntu ari kuvuga ariko nibyo twabonye koko. Hari ubwo twarimburaga umuryango wose, hari ubwo twatumiraga mu nama tukabarangiza, abagize amahirwe babashije gufungwa, babashije gufungwa, kandi nabwo ntibyatubuzaga kujya kubakura. Bo, icyo kiganiro kiri kuri radio na televiziyo Isi n'Ijuru, abantu bagishaka bajya kugikurikirayo bakacyumva. Icyo twashakaga kwerekana naho dukura uko FPR yahemukiye abantu ikabapfunyikira amazi, naho dukura ibyo tuvuga ko aritari yari agatsiko k'abavantara, ibyo byose urumva yaba umuhutu yaba umututsi, kandi birumvikana ko niba byivugirwa n'uriya mu Marara FPR murabizi ukuntu ihimba ibintu, ifata inyandiko nka kuriya bakayita ngo Sam Kayitete cyangwa Sam Kayitare, cyangwa bamwe biyitaga bantuza ngo ba hari amazina bajya biyita bapijamahe, ubundi bakiyita andi mazina yaraye bahimba. Ntabwo bajya bagira ubugabo bwo kumva ngo niba atanze igitekerezo cye yandikeho izina rye ndi kanaka, ndi igitekerezo cyanjye, iteka bihisha inyuma y'ikintu yirinda izina y'igiki cyose
kugira ngo bakwirakwize uburozi bwabo bahaba rero ibyo bintu kuba biri kuri urwo rubuga bikaba byarakwirakwiriye iyo nyandiko nanjye narayibonye ariko mpita njugunya muri puberi kubera yuko umuntu ubivuga ntagaragara ntibashaka no kumwerekana ibyo avuga duhora tubisubiramo buri munsi nta n'ubwo bidakabaye bigitangaza nk'uko byavuzwe ku rubuga rwa Marara ni duhora tubivuga buri munsi ahubwo ba Marara n'abantu gema n'abandi bagahaguruka bakaturwanya bakavuga ngo ntabwo ibyo tuvuga ngo ntabwo ngo bari abantu ngo bari agatsiko k'abavanara ngo tubere ku bugome nabo biyandike basigaye biyandikira bakagusha ku mbuga zabo bahinduye amazina ibyo rero babimenye neza yuko tubizi ko ubugome nyine barabufite ni nayo mpamvu tubabwira ngo nimuve muri ako gatsiko cyangwa mwitandukanye nabo kubera yuko ibyo kakoreye abanyarwanda yaba umuhutu yaba umututsi bakwiriye kubyumva bakabimenya nyabagisha jambo nini ibintu biragaragara biragenda byigaragaza mpereye ku iryo jambo ubwo rero ibyo ni ibintu bavuze kuva kera ni ibintu bigikomeza noneho ngarutse ku icyo kintu cy'igihango hari n'ubwo bavuga ngo igihango ngenda ntabwo ntiri byinshi byavuzwe ariko ndagira ngo ngaruke ku kintu kimwe kuko icyo gihango ubundi mu kinyarwanda igihango ni iki igihango kigenda gute ndagira ngo nibutse abantu rwose bazirikane ko igihango ntabwo cyica igihango ntabwo ari kontra ntabwo ari amasezerano bavuga ngo nutayubahiriza uzapfa igihango iyo abantu babaga bafite igihango bajyaga mu mutwe wabo mu myumvire yabo mu mpuhiko yabo ko bagiye kubana neza nta no gutekereza ngo bazahemukirana igihango cyabaga kigamije ko ibintu bizagenda neza aho umwe azagwa n'undi azagwa aho ngaho ntabwo bashyiragamo umutego wo kuvuga ngo tuzahemukirana murebe nko muri igihango cy'amasezerano yo kubana baravuga ngo muzabana musangire akabisi n'agahiye kugeza mutandukanywe n'urupfu ariko noneho mutekereze mushyizemo mu masezerano padiri akavuga noneho umuntu akavuga ngo ngewe rero wa mugore we ngo nuramuka umpemukiye nzakwica cyangwa umugore akabwira umugabo ngo n'umpemukira nzakwica harya ubwo ayo masezerano hagize umuntu uvuga gutyo akavuga ngo n'umpemukira nzakwica padiri aba agisezeranyije cyangwa se pasiteri aba akibasezeranyije ese wowe mubyeyi ushinzwe umwana wawe umugabo yavuga ngo uyu mugore ntampemukira nzamwica ukaba ukimumushyingiye ngaho rero urumva rero ko cya gihango FPR yazanye nta gihango kirimo kuko ntabwo kigeze kiba iyo yazanye yaje izana iza guha abanyarwanda izana igisuti iravuga ngo murankurikira utankurikira utajya imbere ndakimubyoroka nibyo ngibyo nicyo bivuga ni ukuvuga rero ngo umuntu warahiriye indahiro ntibwire ko ngo ari igihango afitanye nayo nta gihango gihari ntacyo FPR yaje ivuga iti ngewe ndababyoroka nta gihango rero gihari igihango iyo kijya kuhaba hari kuba igihango cyo kuvuga ngo ubu rero noneho tugiye kubumbatira imibereho ya buri muntu imibereho myiza noneho ngarutse no kuri ariya masezerano ziriya ya migambi yabo noneho nahumurize na Marie Jeanne bavuga bati ese kubisubiramo ubwo si kubyibutsa cyangwa se kubikorera reka mpumurize Marie Jeanne ko iriya migambi nayo ubwayo njye nkiyisoma bigisohoka narumiwe ndavuga nti ariko se kuki ibi bintu ni agahenda abana uti gute uraje ufashe uhutu ikintu ugize ibintu umunani hariya ndavuga ibi bya kera batarashyiramo kiriya cya cyenda ugize umunani iyo ukurikije iyo uyitondekanyije ibintu ikintu ushyize ku murongo wa mbere aba ari cyo cya mbere sibyo icya kabiri n'icya kabiri ubwo bigenda bikurikirana bikurikije uko bikomeye keretse ushatse kubara kwa kundi macuri ariko ibyo ngibyo ntabwo ariko bigenda ikintu cya mbere nicyo uba ushyize imbere ukagenda ukurikiranye noneho rero iyo ureba ukuntu bigenda bikurikirana hari ibyo ureba ugasanga atari n'imigambi atari n'ibintu bidagomba kujya mu migambi fate nk'urugero ibintu bidashobora kujya mu migambi ntabwo ushobora kujya mu migambi kuvuga ngo ngewe
ngo nzatsura umubano mwiza n'ibihugu ngo ntabwo ari umugambi ntabwo gutsura imibano kugira umubano mwiza n'ibihugu ntabwo ari umugambi ngo bitanga ikise bikugeze kugise kwa kimuhana kazi imvura ishyize wahaguruka ukavuga ngo ngewe nzakira mu migambi yanjye ngo gutsura imibano ugiye kurera no guhakwa n'amahanga se cyangwa urashaka guhaka amahanga icyo ushaka kuvuga se ibyo ntabwo bijya mu migambi ariko noneho rero ikintu bagomba gushyira imbere ni iki murebe ku murongo wa gatandatu bashyira mu mibereho myiza y'abaturage ku murongo wa gatandatu ibindi byose se biraganisha he ibindi bashyize ku murongo wa mbere biraganisha he ko ikintu cya mbere na mbere ari imibereho myiza y'abaturage nicyo ugomba kubaka nicyo niyo masezerano ya mbere niyo yonyine none ibindi byose wubaka ukabyubakira hejuru y'aho ngaho imibereho myiza y'abaturage none ibindi uzakora ukagenda ureba niba ibyo bintu biganisha ku mibereho myiza y'abaturage nicyo ugomba kubaka ariko baraje baratubeshya kubeshya kuriya ntabwo ari uko bari bayobowe kubitekereza gutyo ariko babikoze ku bushake bwo kutubeshya ngo tugeze gihango bakazana bakaza kutushyira imbugita ku mutwe ngo ni igihango none se icyo gihango bo baduhaye iki tubahaye iki ku gihango noneho ugasanga ikintu umuco wari mu kinyarwanda mwiza w'igihango bawuhinduye urumva naho rero nkaba narangiza mvuga nti amabirigita amabi ya FPR yarigaragaje baje bavuga bumva ko bagomba kwica abantu bose bashobora gucana urumuri imana yarahabaye hari abacitse ku icumu kw'iryo cumu ryayo imana yarahabaye hari abantu bahagurutse bavuga bati oya biriya ntabwo ari byo murahaguruka ubu abaturage abantu mu rwanda barasobanukiwe barabibona noneho uyu munsi tuba twazindukiye kugira ngo turebe ducane urumuri tumurikire abantu bafite ubwoba bwo kuvuga ngo ese mama kiriya gihango buriya iriya mbugita iriya nkota ntabwo izatwahuranya ko twabyemewe ya ntabwo ari byo nta nk'uko Tarisisi wose abivuze nta nshingano zirimo nongeye mbigarukeho ushyingiye umugabo akakubwira ngo ntumukiramo cyangwa se nutanyumvira ngo nzakwica urwo rugo bwacya mu gitondo wagombye guhita uruvamo kuko nta masezerano ahari ubu rero nabwo abantu nk'uko tubabize kare icwende rya FPR rirakabije kwandura byuzuyemo noneho n'amaraso y'abantu noneho rero byuzuyemo amagufa y'abantu ahasigaye ikintu tugomba guteganya ni ukuvuga ngo ririya cwende turarimena ariko ariya maraso y'abantu arunzemo ariya magufa turebe ukuntu twayubahiriza mu kuyubahiriza ni ukuvuga ngo twebwe tugiye dutekereze dushyire imbere ubumuntu dushyire imbere ubuyobozi dushyire imbere kubumbatira cya gisabo cyacu igisabo cyacu cya gakondo noneho n'abo bantu bo muri FPR abazabyumva gutyo nabo baze dushyire hamwe tubumbatire igisabo cyacu noneho twubake imibereho myiza twubakira ku mibereho myiza ya buri munyarwanda nitubishyiraho ngaho imibereho myiza ya buri munyarwanda ibyo birahagije nta nubwo tuzongera gukenera kuvuga ngo tuyajya kureba ngo ese n'umunyarwanda wahehe ngo ese n'umunyarwanda bwoko ki ngo ese oye ni imibereho myiza ya buri munyarwanda gufatira abantu bugwate ni ikosa ntabwo ari ibintu byiza ariko nanone guhubuka ugahubuka ukavuga ngo guhubuka ngo uriya wafashe bugwate ngo niwe ufite amakosa naryo ni irindi kosa noneho rirengeje noneho rero ni ukuvuga ngo ibyo turimo dukora turabizi FPR irimo irashaka gufata bugwate abantu abanyarwanda bari mu rwanda irimo irabafata bugwate
ikabafata bugwate ibacuruzaho ibabwira ibazanaho bira bintu ngo mwasinye ngo mwakoze igihano umuntu atatira igihano aha rero ndakangurira abantu kugira ngo turebe koko ukuntu FPL twayigangurura tukayivanaho kandi tunagerageza kubumba mumba umutekano cyangwa se ubuzima bw'abantu ifataho bugwate byumvikana ko ibyo dukora byose FPL nta mutima mu mutima wayo twebwe turi mu mutima wacu turawureba ariko FPL ntituri mu mutima wayo dushaka no kwiremera umutima ibyo ntibishoboka umutima yarawuriye ewe wararangiye noneho rero hari byumvikana ko ibyo izakora ibyo irimo itegura gukora dushobora gutegura imitego irimo ikora ipanga ariko hari imitego ishobora gukora ntitugire twitegure gusa tukavuga tuti njyewe Sekidene niteguye ko ejo mu gitondo FPR ishobora kungabaho igitero ikaba yantampitanye ariko niba impitanye abandi mukomeze kandi mutateshuka ngo nuko wenda ngo ngeye impitanye ngo muvuge ngo noneho mugiye kurakara umurandura nzuzi wo gutuma oya tukomeze aho icyerekezo kubaka imibereho myiza y'abaturage kubaka imibereho myiza ya rubanda icyo cyerekezo ntabwo giteshwaho kubaha umuntu ubuzima bw'umuntu ubwo uwo ari we wese ubwo buzima tukabwuha kwica bigacika guhunga bavuga ngo guhunga oya guhungwa bigacika kuko nta umuntu ashobora guhunga ariko guhungwa ni umuntu uhungwa niwe mubi nicyo kibi ibyo bigacika ibyo bintu ntitubiteshukeho ubwoba bwo kuvuga ngo FPR bazadutema nta n'indahiro twarahiye uwayirahiye ntabwo imureba ntiyumve rwose ko imuziritse noneho hanyuma utarayirahiye nawe afatanye n'uwayirahiye kuko ntabwo yayirahiye nawe azi ibyo arahiye ariko icyangombwa ni ukumenya noneho aho turimo tugana murakaza urakoze cyane urakoze ku bitekerezo byawe byiza bisoje n'iki kiganiro kubera ko message yawe nayumvise neza aho uvuga utise ko none bari abantu ari bo bari barafashe bugwate bakakangisha FPR none uyu munsi FPR ikaba yaragwatiriye abanyarwanda aho tunenga aho tugaye FPR ni uko yarwanye yifatira imisozi ntijye nyine kubohoza ba bandi bafashweho bugwate aho niho tuyinenga ni naho twanenga n'undi uwo ari we wese wajya kubohoza FPR wajya kubohora u Rwanda ntabungabunga ubuzima bw'abanyarwanda ntatabara abanyarwanda agashaka gufata imisozi n'udusozi n'ibibaya akirengagiza ko hari abantu bafashwe bugwate icyo ni cyo tuvuga ntabwo twigeze tubona zirya batayo n'amabatayo ya FPR ajya gutabara abanyarwanda bari barimo kwica hirya no hino ahubwo yavansaga shinga ibirindiro ifata imisozi ifata uturere ifata amashyamba ifata ibiyaga ariko aho abantu bari ntabwo yigeze irwanirira kujya kubabohora ngo nyine yirukane bya byihebe by'interahamwe byari birimo kwica abantu icyo gihe ntawe ari kuyigaya ariko uyu munsi turayigaya n'abayishyigikiye bavuga ngo abari babafasheho bugwate nibo banyamakosa yego nabo ni abanyamakosa ariko buri wese afite pari ya responsabilite ye muri biriya bintu ni nayo mpamvu dukwiriye kubifatiraho isomo ko niba tuvuga ko FPR yafashe bugwate abanyarwanda tubanze tubohoza abanyarwanda iby'imisozi bizazenyu iby'imisozi yaba byibura bari bakereye zone n'iyo zone bari bafashe Byumba bakavuga bati turaguma ahangaha twahashyize imbunda n'ibikoresho byacu buri muturage wese ushoboye kutugeraho turamurinda ariko ntabwo babikoze abantu bahuye n'intambara hirya no hino ahubwo bakagenda bagwa no muri ayo masasu rero ni ikintu abanyarwanda bakwiye kumva ko ubuzima bw'umunyarwanda burahenda kurenza iyo misozi n'ibibaya n'ibiki byose murakoze cyane rero reka tubashimire abo twari turi kumwe mu kiganiro mukomeze mugire ibihe byiza ndabashimiye namwe mwese twari turi kumwe muri Zoom bye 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 radio na televiziyo ikamba ijoro ryiza.